Nanone nongeye kubaha ikaze ku nkuru yanjye Channel. Uyu ni wa mwanya mwiza wo gukurikirana inkuru y'urukundo rwa Angelo na Alia. Ndakwibutsa gukora subscribe nimba utarayikora kugira ngo dukomeze kubana no mu zindi nkuru zitandukanye tugenda tubategurira. Nanone ngiye mukomeje kubana ni Kayitesi Ellen. Kubakurikirana igice cya mbere cy'inkuru yacu mwese ndabashimira cyane. Kandi nawe utaragikurikiye wagisanga n'ubundi kuri iyi channel ndetse n'izindi nkuru zose zagiye zitambuka wazasanga. Niba kandi hari igitekerezo wifuza kutugezaho wabinyuza muri comment maze kikatugeraho. Ndakwibutsa ko izi nkuru tuzitegura kugira ngo zigire icyo zikwigisha cyangwa se zikwibutsa. Tubifuje kuryoherwa n'inkuru tubategurira. Ubushize duheruka ubwo Angelo yari arimo kuvugira kuri telefone maze agahura na Alia. Nanone nk'aho bari bahuriye ubushize. Maze Angelo akimubona kuko yari arimo kuvugana na Ben kuri telefone agahita abwira Ben kumukupira maze ati Mimi. Alia nawe amubonye ati Angelo. Ubwo Angelo yahise amubaza ati none se Mimi kurimo kugenda n'amaguru bite? Maze Alia mu mutima ati ariko bakiri si abantu. Nubwo mbere se abonye umuntu ugenda n'amaguru. Gusa twagira ngo hari imodoka yangure none nkaba nayisize maze ahita yigarura ati ndi gutaha ngiye muri gare gutega imodoka. Maze Angelo ati none se niba ntakubangamiye wanyemera nkaguherekeza aho muri gare. Ubwo akivuga gutyo yari yahise yikanga yibutse ko n'ubundi ari muri quartier yaho yabaga. Maze ati oya hari umwana w'inshuti yanjye ngiye kubanza kureba hano hafi. Keretse niba bitakubangamiye ko twabanza tukahanyurana. Mu mutima ati mana ndinda kino gisore n'ukuri. Maze Angelo nawe ati oya nta kibazo. Ahubwo se wampaye nimero yawe ya telefone tukajya tuvugana. Alia nawe ati cyane. Ahubwo nanjye nayishakaga kugira ngo nzabone uko nguha za nkweto zawe. Angelo ahita aseka ati uri seriye se? Bigeze kuri urwo rwego? Reba ikirenge cyanjye. Alia ahita areba ku nkweto Angelo yari yambaye maze ati urabona izi nkweto zankwira? Nta kibazo ziriya zari zawe. Alia amwenyuramo arangije ati okay. Njye nyine ntabwo nashakaga kumfata nk'ababandi. Undi nawe ati oya rwose njye nta kibazo. Ahita areba ku isaha maze ati Mimi njye rero amasaha yanjye arageze. Ahita akora mu mufuka w'ipantaro amuhereza aka business card ati iyo niyo nimero yanjye. Unyandikire kugira ngo nanjye mbone iyawe. Ahita amusezera Angelo arataha. Ku mugoroba Alia yari ari mu rugo arimo kureba amafoto n'izindi nzibutso ze na Ben. Ari no kubona yababaye cyane amarira yazenze mu maso kandi ari na kure mu ntekerezo. Yatekerezaga ukuntu yakundaga Ben cyane ndetse nabwo kumwikuramo bikaba byaramunaniye maze akanyuzamo akimyoza. Ubwo noneho yageze ku ifoto yari iriho we na Ben ndetse nabo kwa Alia. Ubwo ndavuga we na mama we ndetse na Nina n'undi mwana wabo. Maze atangira kuyitegereza cyane ari nako ibitekerezo byerekeza kure. Mu gihe yari arimo kwitegereza iyo foto Nina yarinje avuye ku ishuri maze aramusuhuza ariko Alia ntiyamwumva. Maze Nina ahita azamuturuka inyuma ahita amupfuka mu maso. Ubwo Alia yahise yikanga maze aravuga ngo ni Nina. Undi nawe ahita amukuraho amaboko araza amwicara iruhande. Nina yarebye ibintu byose byari bijagaraye aho ku meza maze ahita areba Alia maze ati Alia na n'ubu. Maze Alia ahita yihanagura mu maso ati sinzi impamvu iyo mubonye mpita nibuka Ben. Nina ati indesi? Alia ati Angelo. Nina yikanze Angelo si wa muhungu wambwiye mwahuye akakugurira inkweto? None se ni gute akwibutsa Ben? Alia aramureba ati nyine nanjye sinzi impamvu pe. Atuma numva ko hari ikintu mbura. Atuma numva nkumbuye Ben mbega sinzi. Nina sinzi impamvu ni ukuri. Ubwo Nina yahise afata ibiganza bya Alia arabikomeza cyane ati Alia impamvu urayizi. Ben uracyamukunda. Alia ndakubaha cyane kandi ndakwizera ku buryo nubwo ntazi impamvu watandukanye na Ben numva warakoze ibyari bikwiriye. Ni urugendo rurerure kandi ntabwo byoroshye guhita wibagirwa Ben. Gusa ndabizi uzabicamo ndetse uzabishobora kandi wibuke ko mpari ku bwawe.
igihe cyose uzajya wumva ukeneye umuntu ntuzashidikanye kumbwira. Kandi ikindi, ninde wakubwiye aho nari narabitse ibi bintu? Nina ahita ahaguruka byose arabyegeranya aragenda azana agakapu abishyiramo, arangije ati noneho ahantu ngiye kubishyira ubyibagirwe kuko ntabwo uzongera Ku rundi ruhande iwabo wa Angelo aba avuye muri dushe arimo kwitegura maze mama we agahita yinjira mu cyumba ati Angelo itegure vuba papa wawe aragushaka mbere yuko ajya kuryama. Maze Angelo nawe ati yego ndaje mu minota 5. Ubwo hashize umwanya Angelo yahise aza asanga papa arimo kureba amakuru, araza amwicara iruhande. Maze papa ahita ahindukira aramureba arangije ati Angelo ntabwo uramenyera? Angelo ati papa ubwo kumenyera ushatse kuvuga ni uko we? Undi nawe ati nshaka ko muri kiriya cyumweru tugiye gutangira uza ugatangira akazi. Ibyo wize bigomba kugirira kampani umumaro. Ubwo Angelo amara umwanya atarasubiza maze papa arongera ati ko mbona bitagushimishije se urashaka ko bizarangira uhindutse umushoferi wa murumuna wawe? Undi nawe ati oya papa biranshimishije cyane kuba noneho bwa nyuma na nyuma birangiye tugiye gukorana. Undi nawe ati ubwo rero iyi minsi isigaye ube witegura kuwa mbere utaha uzatangira akazi. Ubwo papa wa Angelo ahita ahaguruka ajya kuryama na Angelo ahita asubira mu cyumba cye. Ubwo akihagera yahise ahamagara Beni amubwira ibimaze kuba maze Beni ati noneho nishakira undi mpaka ariya kazi. Angelo ati ibyo se nibyo mvuze? Nigeze nkubwira ko akazi ntazagakora? Beni ati none se ubwo ni gute uzabifatanya byombi? Angelo araseka ati none se kuba ngiye kuba mba muri ofisi bivuze ko ntazabikora? Mani njye ntabwo ndi umudogiteri nka papa, akazi kanjye ni ugusinya ku madokima kandi ibyo ntabwo ari ibintu bigoye. Ntabwo bigoye ku buryo navuga ko ntazabifatanya. Wowe tuza umwana nzamukubabariza bikurenge. Si ukumubabaza ushaka? Beni ubwo yarasetse maze ati niyo mpamvu ari wowe nahisemo, nari mbizi ko utazantenguha. Ubwo bakomeje kuganira maze barangije Angelo araryama. Nuko atarasinzira yumva message iraje, arebye asanga ati ahaye iyo niyo namba yanjye. Ubwo asekamo maze nawe arandika ati hayi umeze ute? Aguma gutegereza ko hari indi message iza ariko ntiyaza. Ubwo birangira asinziriye. Mu gitondo kwa Aria na Nina yari arimo kwitegura kujya ku ishuri. Aria nawe arimo gutunganya ibya mu gitondo maze bumva message ije kuri telefone ya Aria maze bose bahita bahindukira icyarimwe bareba telefone. Maze bahita barebana Nina ati nizere ko noneho akazi wakabonye baguhisemo. Aria n'ubwoba bwinshi ahita areba muri telefone maze agisoma Nina ahita abona ararakaye. Nuko Aria ahita ajugunya telefone mu ntebe maze ati nanone biranze. Ubwo akivuga gutyo bose bahise bacika intege bamara umwanya nta n'umwe uvuga. Maze Nina ahita avugira hejuru ati wana ibyo byirengagize, n'ubundi hari ahantu hari aha fake, uzabona ahaharenze ndabizi kandi si ukukubeshya, uzabona aho baguhemba arutayo wari ugiye kujya uhembwa. Ubwo Nina yariteguye ajya ku ishuri, Aria asigara aho ngaho atekereza ukuntu umuryango we ugiye kubaho bikamucanga. Yibukaga ko mama akeneye imiti ya buri kwezi nabwo akumva noneho abuze icyo yakora. Ubwo yagumye ahatekereza icyo yakora yakibuze maze abona Angelo aramuhamagaye. Yabanje kwitunganya neza kugira ngo atumva ko yarababaye maze aramwitaba. Akitaba Angelo yahise yitanguranwa ati mwaramutse. Undi nawe agiye kumusubiza ijwi ryanga gusohoka neza kubera ikiniga yari afite maze Angelo ati umeze neza? Undi nawe ijwi ryanga kuza ati yego, ariko abivuga nabyo bicikacika. Angelo arongera ati urabizi ko umeze neza? Kuri iyo nshuro noneho Aria kwihangana byaramunaniye maze ahita aturikararira cyane. Angelo yakomeje kumubaza uko ameze maze Aria ahita amukupa. Ubwo akimukupa Angelo yahise ahamagara Beni amubaza aho Aria aba maze Beni amuha adresse zaho. Aria nawe aho yari ari kwihangana byari byamunaniye. Yakomezaga gutekereza ku by'umuryango we maze akabiburira igisubizo. Ibyo kandi nanone byatumaga atekereza kuri papa wabo wari warapfuye mu myaka yari ishize. Yatekereza ukuntu nyuma yo gupfa kwe byose byahise biba bibi bigatuma arushaho kurira.
Ubwo mu gihe yari akiri muri ibyo yahise yumva umuntu umukomangiye, abanza kwikanga maze ariyumanganya nuko ajya gufungura. Agifungura yahise yikanga ati Angelo, ahita yigaba ati ni karibu. Ubwo barinjiye baricara bose nta n'umwe uvuga, maze hashize akanya Ari ahita avuga ati tubakirize iki? Angelo ati ese ubu hari icyo ra? Mvuye mu rugo nafashe bya mu gitondo. Undi nawe mu mutima ati n'ubundi nta cyari gihari. Maze ati none se ko muje hano mudutunguye? Angelo aramureba ati nanjye sinzi ukuntu mfashe umwanzuro nk'uyu, ariko numvaga nta kindi nakora. Ari yacecekaho maze ati none se hano hamenye gute ko nzi ko ntari narakubwiye? Angelo atekerezaho akanya gato maze ati nyine unyihanganira ariko naragukurikiye menya aho utaha. Ndabizi ni amakosa ariko ndizera ko ubwo niriza urambabarira. Ari aramureba maze ati okay, ibyo tubiveho, none se uje gukora iki? Undi nawe ati nyine numvise urira cyane bintera ubwoba, nari nje kureba ikibazo wari ugize, wenda hari icyo nafasha. Ubwo Ari ahita asa nk'uwikije umutima ati hari icyo wamfasha? Sha sinkeka ko hari icyo wamfasha, icyakora nyine urakoze nibura no kuba waje kureba icyo nari mbaye. Angelo aramureba ati ndabizi ntabwo ndi umuntu wakizera, ariko nibura hari igihe nanjye nagira icyo mufasha. Ubwo mbwira ikintu wumva ushaka, nibura n'ako gahinda ufite mu maso kakaba kawe. Ubwo Ari yahise yimyoza maze ati ndashaka akazi, urumva wakambonera? Mbonye akazi koko ibibazo n'agahinda mfite byashira. Ubwo Angelo yahise asa nk'uwikanze ati akazi bwoko ki? Undi nawe ati ubu rwego ndiho akazi ako ariko kose nagakora. Undi ati none se wize iki? Ari araseka, nize iki? Sinkubwiye ko akazi ako ariko kose nagakora, wowe ndangira niyo kaba ari ako mu rugo, icyo mfa nuko kazajya kampemba. Ari ahita yongera araseka ubona yataye umutwe. Nako narize, nize icungamutungo muri kaminuza, mfite impamyabushobozi y'icyiciro cya mbere cya kaminuza mu icungamutungo. Ubwo Angelo nawe ati okay byiza, noneho umpa ibyangombwa byawe byose n'imyirondoro yawe, akazi ndakagushakira, kandi nubwo ntazi ikibazo ufite si byiza guhora utekereza ku bibazo byawe kuko bishobora kongera ibibazo aho kubigabanya. Ari we yari yamupinze cyane, ntiyumvaga ko umuntu nk'uwo nawe usa nk'utagira akazi yamurangira akazi nawe adafite. Ubwo yahise ahaguruka ajya mu cyumba azana envelope irimo ibipapuro byinshi, araza abimuhereza. Undi nawe abinyuzamo amaso maze ati ndabona byuzuye, noneho ubwo ngiye kubijyamo, uzumva baguhamagaye cyangwa baguhaye ubutumwa kuri email, wowe ujye uhora witeguye. Undi nawe arekereza ariko ubona atabihaye agaciro. Ubwo Angelo yahise ahaguruka agiye kugenda asaba Ari ko atamuherekeza, maze aramusezera arataha. Ku mugoroba Nina atashye, Ari yamubwiye ukuntu Angelo yaje ndetse n'ibyo baganiriye byose, maze ati ariko ntubyizere, wabona yagiraga ngo ndekere kubabara, njye sinamwizeye. Nina ati wabona urimo kuvuga gutyo kandi we yari arisereye? Ari ahita aseka, simpakanye ko atarisereye, ariko se ubundi akazaza agakura he nawe ntako afite? Undi atubwiye n'iki se ko ntako afite, cyangwa se niba atanagakeneye? Undi nawe ati ariko Nina, kuri iyi si ninde muntu udakeneye akazi, niyo yaba ari umwana wa Bill Gates? Angelo nzi? Undi nawe ati Angelo uzi? Umuzi utese? Simuhuye kabiri, ubu si bwari ubwa gatatu. Njye icyo nshaka kuvuga nta nubwo ari uko ashobora kuba agafite cyangwa atagafite, gusa ni umwana mwiza. Ngereranyije ukuntu wamumbwiye, njye numvisha atari nk'abahungu nsanzwe nzi. Ubwo yarahita amureba ati ndakuze, ubwo ugiye muri bya bindi byawe. Cyakora bibaye ari byo akaba yambonera akazi nawe ngize Imana, kuko mu bintu nkeneye imbere y'ibindi byose n'akazi karimo. Sinzi uko byagenda bikomeje kumera gutya. Twihuse byari muri weekend, Ben yagiye gusura Angelo iwabo barimo kuganira. Ben ababajije Angelo ati harya mani, ejo nibwo uzatangira akazi? Angelo ati cyane rwose, ubu ngiye kujya mbyukira mu makote nanjye njya mu kazi. Ben ati rwose bwa nyuma na nyuma ugeze ku byo wifuzaga?
Angela ati umusaza se ko yari yaranze kumpa akazi ngo ubumenyi mfite ntabwo buhagije. Ahita asa nk'uwibutse ikintu ati ahubwo mani kariya gakobwa ko nabonye ari akantu kari aho ubundi ibyanyu byagenze gute? Ben ahita asa nk'utekerezaho gato ati akahe? Ahita yigarura ati uravuga se Ariya? Angela ati Ariya niko yitwa se? Undi nawe ati cyane ntumbwire ko utaramuvugisha na rimwe. Angela ati wapi twaravuganye ariko iby'amazina twari tutarabibwirana. Maze Ben ati uzabimenya n'ibindi byinshi, ntabwo ari umuntu ugoye kwinjirira, ariko nanone n'incakura nuticunga uzaba umbwira. Undi ati ndumva akazi ari danje, none se niki gituma wumva koko ushaka kumwihoreraho ko nabonye ari umuntu usanzwe? Ben ahita ahindura isura arangije asekamo ati urumva se utabishoboye nshaka undi? Angela ahita aseka ati mani ntabwo nari ndisiriye, ibyo gukora ndabizi kandi nzabikora neza. Twihuse nyuma y'iminsi mike Ari yari ari iwabo wenyine arimo kumesa imyenda, maze yumva telefone ye irasonnye aribyo asangana ubutumwa buje kuri email buturutse kuri M&C Hospital. Ubwo yarasomye asanga barimo kumubwira ko akazi yakabonye kazatangira nyuma y'iminsi 2, ariko bazabanza gukora interview. Akibibona yarishimye cyane arasimbuka ari nako asakuza cyane. Ubwo n'ibyishimo byinshi yahise afata telefone ahamagara Angelo ariko undi ntiyayifata, maze ahita amwandikira message avuga ngo bya bintu by'akazi wambwiraga hari kampani yitwa M&C Private Hospital yandikiye imbwira ko akazi nakabonye, ndabizi ni wowe kandi warakoze cyane, nkugiyemo ideni rya 2. Ubwo yahise ajya kuri website y'iyo kampani ngo amenye amakuru yayo, maze akihagera ahita abona ifoto ya Angelo n'undi muntu, maze akiyibona ahita yikanga ati Angelo.